Ikaze muri iyi video aho nishimiye kwereka ikinyobwa cyagufasha kongera ubudahangarwa bwawe bw'umubiri. Ikinyobwa kigizwe n'ibintu bine gusa kandi ushobora kubona mu Rwanda hose, mu masoko hose kandi bihendutse. Mbere yo kukugezaho, banza ukore subscribe niba utarayikora kugira ngo utazajya ucikwa na video n'imwe dushyize kuri Mupenzi TV. Kandi ugiye wibuka kuyishyira ku rubuga rwawe uhuriramo n'abandi benshi cyane, ugeze ku bantu benshi cyane kugira ngo tugeze ufasha abantu benshi cyane dukoresheje uburyo bwiza burangwa n'umwimerere w'u Rwanda. Kandi ujye wibuka ukore n'akazogera kugira ngo utazajya ucikwa na video n'imwe. Tudatinze rero dutangire. Icya mbere dukeneye ni tangawizi. Urabanza ugaharura tangawizi ukayitunganya neza, ubanza ukayoza warangiza ukayitunganya. Njye nkunda kuyiharura, wowe uzajya uyiharura kuko ni byiza cyane kuko iyo wayiharuye ntabwo intungamubiri nyinshi zivaho. Iyo umaze rero gutunganya tangawizi urayirapa irapira mu twenge dutoya nka gutya nyine ubireba, warangiza ukakwirapa ukabona gutunganya ibindi. Umaze rero kurapa gingembre cyangwa se tangawizi, utangira noneho gutunganya tungurusumu. Tungurusumu urabanza ukayivanaho twa tuntu twose tw'inyuma, udushishwa twayo. Iyo urangije nayo urayirapa, irapa neza neza cyane nayo. Umaze rero kurapa tungurusumu uhita noneho urapa indimu. Indimu nziza ni iy'icyatsi. Ufite indimu y'icyatsi ni nziza cyane, niyo wakoresha. Noneho turarapa tukavanaho twa dushishwa dutoya twa zeste, tuvanaho zeste tukazishyira muri bya bindi byose. Iyo urangije noneho kurapa ya ndimu uvanyeho zeste, uyikata noneho uduce, uyikatamo uduce dutoya. Umaze noneho kuyikupa neza, kuyikata neza, ubivanga na za zeste na bya bindi byose warabye, na za tungurusumu na za tangawizi. Iyo urangije ufata iyindi ndimu ukayicamo kabiri, ukayivanamo umutobe. Urabibona, uvanamo umutobe nka kuriya. Udafite kurisha umutobe ushobora gukanda ukavanamo umutobe. Iyo urangije noneho ushyiramo ubuki, ubuki buri natirere. Urabizi ubuki bw'umwimerere, ugomba kubwitonda ugashyiramo ubuki bw'umwimerere kuko bwa buki butari umwimerere baba baravanzemo n'ibintu bindi byinshi cyane, n'isukari n'ibiki, usanga bitugirira umubiri wacu nabi. Iyo urangije byose uravanga noneho, uvanga bya bintu byose urabivangavanga, umutobe na za tungurusumu na za tangawizi na za zeste, byose na bya bice by'indimu urabivanga, ukabivanga n'ubuki byose. Iyo urangije ubishyira mu kintu ushobora gupfundikira. Urabibona, urabipfundikira, warangiza ukabishyira hariya ukabibika. Ushobora no kubimarisha, ushobora kubimarana n'iminsi irindwi biri muri firigo, ushobora no kubimarana iminsi irindwi biri muri firigo. Iyo urangije rero ushyushya amazi, iyo umaze gushyushya amazi ushyira mu kiyiko kimwe, ubundi ukavanga mu itasi ukajya uminina ukanywa. Ikiyiko kimwe cya bya ruvange ubishyira mu itasi imwe.
warangiza ukamita simusinga y'amazi ashyushye ubundi ukaminina ukanywa. Nguru rero nguru rwa ruvange rugufasha kongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe. Ibi bintu ni byiza cyane, ibyiza ubinywa itasi ebyiri cyangwa se eshatu cyangwa se kugeza kuri enye ku munsi, biragufasha cyane. Ngibi nguru ni rwa ruvange, uyu ni wa mutobe, ibi bintu ushobora kubimarana iminsi irindwi ntacyo biraba. Unywa buri munsi, ushobora kunywa amatasi atatu cyangwa abiri ku munsi, bikagufasha kugira ubudahangarwa buzira umuze. Naharanshoreje video y'uyu munsi, nizera ko wayikunze. Niba wayikunze uduhe like, kandi wigeze ku bandi benshi. Nawe utaha, bye.